Mamuteretse urebeye twagiriye bica ahantu uteranye kugura y'akamushi mugeze uhagaze jewe niko bwambere mvuye nawe amasoko yanjye ariko nahuye n'indirimbo mbere abituyana ni nayo mpamvu tukubaha kandi tukumva rwose ko twakwigiraho. Ni umugabo utuje, umugabo ufite imana muri we. Hanyuma ubihagaze unyemerere nakire n'abarumuna bawe kuva cyagiye ukigenda abandi imana yawe barimo ndimo ndabona Israel Mbonyi, ndabona Patricia imbere, Boston City, ndimo ndabona Prosper. Turashobora n'abandi neza kugira mugenzi wacu waje kumana natwe kuri uyu munsi. Nyemerera uhaguruke dushimire Imana ku bwawe. Hano abari bamwe mu muryango umuramyi baseguga torero uhaguruka ntabwo kaneza bagenda ariko ngo bwarukunda atarakira neza ko yabaye umuramyi bw'igiti ariko guhera no munsi turabinokinze kuko gutsinda guhora abandi cyane. Rero barami batuneza Imana rwose tubigira ibintu byinshi kandi turafatanya twese muri byose. Imana irabwiriza na kwica munyemerere nanone turebe amaministeri dukorana umunsi ku wundi nabonye abantu bo muri Gisubizo za True Promise. Munyemerera tugakomera Imana yacu amashyi kuguha imbere. Uyu mugabo urabona ko igihagararo ntabwo iresha n'eshanu biratangaje ndetse no mu bugari ntabwo biraba byinshi cyane ariko arembeye mu buryo bwo gusa n'ubasetsa ibintu biri muri mwe ntabwo y'Imana ni ngari ku buryo budashobora kuvuga wisi umucuranzi gusa ni umuntu Imana yatwoherereje muri kino gihe kugira ngo adufashe twebwe bamwe tujya mu bintu tutarabizi neza. Adufashe ibintu yakoze muri iki gitero Imana imushaka turagukunda bivuga imbere y'abantu tuva aha ngaha tuzatwicaza hano nyamucaga ahantu kabisa sefo cyokoze tuzakora ikintu papa bwanyuma ariko kandi ari nako bwa mbere ndashimira leta yacu y'u Rwanda nanyemerera tugakorera leta yacu amashyi. Ayo ni amashyi y'igihugu cyaduhaye ahantu heza ho kurangiriza Imana yacu, cyaduhaye umutekano abantu bakagenda bakishyira bakiza bagahimbaza Imana nta nkomyi. Igihugu ari amahoro, tugahumeka amahoro. Imana ihimbazwe kubwa leta yacu. Niba harimo n'abayobozi bwite ba leta barimo hano, abayoboye inzego zitandukanye bashobora guhaguruka.
iyo bimeze